Ya. Zuba ni akabari. Uriya mukobwa kameze nk'akanyana wanjye kweli. Kanyana. Uraho neza, Kanyana? Komera cyane, chérie. Iminsi myinshi be. Kuri twese, chérie. Ni ukuri pe. Niho nemeye ko mbonekera. Naraye nkurose ko twahure na hano duhure mu gacyamo. Naraye ndose ko ariho twahuriye. Ubwo ntubeshya. Agashobora kwiyitaho. Oya. Simeze neza. Oya. Ariko pe. Asa neza mara. Ariko kantu. Oya. Ase kuki utambwira, kuki Nta utambwira? kintu. Nuzi kuki utambwira mani nga? Chérie, nawe ntabwo ujya unyibuka. Ayo mfite yawe, wewe ujya umbwira. Nkore nose hari undi ndi Ubundi se gushakira. we wagiye wibwiriza, ntabwo uzi ko nkukunda koko? Urangwa iyo mbwiye gutyo noneho ko numva ibineza neza bizeye kimwe. Umva nkubwire. Ufite ikibazo cy'amafaranga? Amafaranga gusa. Ubu n'aka kanya tuvugana, aka kanya ngiye kuri banki izi saha. Saa 12 z'iki telefone yawe ntukiyikoresha. Zikigera ngo ba urebeho. Mumbere muri se yayindi. 400,000. Chérie, urabukoze. Abagabo wanjye, ariko se kuri uwanjye hari ikintu nakwima? Wowe nta kintu nakwima uwa ahubwo kanyaruka kuri banki nasanga bakira, ahubwo ndagukumbuye ni ukuri, chérie. Mbuze icyo mubwira, mbuze ukuntu mbivuga. Chérie, urabukoze Kuri rwose. telefone. Ntuyanyohereza. Ndaguhamagara no kuri telefone, nawe urebe kandi ndahita mbikora. Ngire njye kureba icyana cya cyana kirankunda pe. Cya cyana mbona kinkunda, akangire ngende njye kugisura, ndumva kiri kumpamagara. Ndabona ndagenda nta n'ikintu mfite, ariko nta kibazo, reka ngereyo, ngereyo, nta kintu byaba bitwaye. Ngiye kujya mbarya amafaranga. Umva, na kariya gahungu tugiye guhura ndakabeshya ko nkakunda. Umva, ndakabeshya ko nkakunda, karayama pe, kandi ntawe kari buncikire. Nikatayatsigira byanze bikunze, nikatayama mu ntoki karayanyohereza kuri telefone. Hey! Chérie, uraho? Maze ute, kanyana kanjye? Uraho neza. Komera, muraho neza? Ubu se? Chérie, n'ubundi nari ngutegereje. Si ubundi ko watinze kuza? Sha, nageze mu nzira mbura imodoka, mbura ukuntu naza, ndagira ndagomba gutegereza moto, imodoka yari yapfuye. Chérie, ntacyo bitwaye. Ko mutatwakira se? Ko mutatwakira? Ahubwo se ugira ngo turakwakiriza iki? Nta kintu gihari rwose, amafaranga yarabuze. Amafaranga ye niyo yabaye ikibazo gute se? Amafaranga yarabuze. Ase chérie, wowe ntabwo uba ureba ibi bintu? Ntabwo uba Ibihe ubireba? ni bibi, amafaranga mu mbona yarabuze. Ese chérie, ubundi wansigira agaki? Ko chérie, nawe ndabona warabaye mwiza disi. Ntabwo ari cyane, ntabwo ari cyane. Oya, wabaye mwiza, usaba amafaranga? Ntayo. Wabaye mwiza disi. Ubuse ukeneye nk'amafaranga ngangahera? Chérie, ayo wampa yose, ayo wampa yose. Waguha nk'amafaranga, mfite nka miliyoni 2 kuri konti zose. Chérie, ntacyo bitwaye. Urakoze cyane. Waziguha zagufasha se? Nta kibazo. Ntacyo? Eh. Ya namba niyo ugikoresha? Eh. Se nta n'udufoto uba ukijya kuri WhatsApp? Chérie, udufoto nitwo ushaka? Yego. Si ubundi kuba turi kumwe ntibihagije? Ahagije, ariko ujya ushyiramo agafoto. Eh. Iyo bwije nakubona. Chérie, udufoto ndaza kutukoherereza. Yego, urakoze. Gare ndarinyonze, ndarushye, njye kureba umukunzi. Iyo yikupe nyivugiyemo irabina. Noneho ndajya kumureba nubwo se ndagerayo umva amahirwe duke tunahura ari parike akagare kanjye kunzi ndamukumbuye agapfuka nabi kanya. Karame chérie, wahageze? Amakuru? Amakuru ni meza. Ukuntu ari ngukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye. Urabona ngo njye gufata urugendo kugira ngo nze ahubwo noneho wisize n'utuvuta twuma Angela mu rwasa. Rwose ngera ahubwo se se turaba twicaye ngo tube tuganira. Chérie, nabi rwose, niyo twajya hepfo hariya muri kariya gahoteli ukangurira agafanta. Mbese ubwo ufite ikibazo cy'agafaranga? Si ikibazo kuko amafaranga nanjye ni nyinda kumutima. Chérie, Ubu njye wasanga uyafite koko. Njye ibifaranga bitumura. Ahubwo wowe tube twifashishije, tube twicarira hano ku n'ubundi nta birenze, tube tunatera habiri. Ko sinari nanaguherutse ko nari ngukumbuye cyane birenze. Ubu se urabizi nanjye ntabwo nakwicara ntagufashe. Kandi rega nta nubwo tuba Nta kibazo. Ntacyo binatwaye, ariko burya mufite ikibazo cy'amafaranga. Gusa ushaka angahe? Amafaranga. Wamburanye iki? Cyo wamburanye, wakaba wamburana urukundo, ariko urukundo narwo ndarugwa. Suzi se ko uri hogoza ryanjye? Chéri, niwe wamudombise nkayo twonyine, sibyo? Uzi ukuntu iyo mfashe mba numva amaraso ari gutemba neza. Ayiwe. Ariko Mana. Ariko Mana, chéri, rero ndagukunda. Njyewe nuko utabizi, kereka ubu ngubu wenda usutse nk'umutima wanjye ukandeba, nibwo wamenya Aho ukuntu nawe ugiye urabeshya. gukunda. Oya, ntabwo nakubeshya. Subizi se icyo nakwima rwose kirakameneka. Oya. Ahubwo nari ndimo ndakomeza, ngiye kuri banki kuzanayo amafaranga, n'ubu nimanuka ndacana. Nta kibazo. Sinasanga waneguriye agacyako nawe ndasanga. Urakabona. Kanjyene nyine ndayakuzanira, ndakuzanira 100. Ntari. Ubwo ko nguseze n'ubundi ni gucya kuko ninza Amafaranga yo nsigaye nyafite pe. Bari abahungu ndabakura pe. Umva, bajye baza bayame, n'ubundi sinjye uba wabibabwiye, nibo bayama babishaka. Ubundi iyo umuntu aguhaye amafaranga urayarya, nta bintu byo kuyasigaza. N'ubundi njye nzajya nyabarya. N'ubundi se ntiwabaregana n'abakire? Ni abakire rwose, nta kundi wabigenza utabariye. Umva, nzajya nyabarya pe. Ahubwo se wa mushuti wanjye ra? Uyu nguyu se Kanyanara. Komera. Uraho Kanya? Uraho neza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ko ndambaye neza? Ntago ari cyane. Sha, birarenze pe, tuvuga. Reka sinakubwira. Erega birarenze. Ngira ngo wabonye umushoramari ukwatse. Umva, hari abana nsigaye ndya amafaranga, mukobwa we. Umva, umuntu abana ni ukubarya amafaranga, ibindi bikarangira. Kandi ibyo bintu bizakugaruka. Ariko ntabwo bizangaruka. We, ntabwo uzi kaga ngo hepfo hariya ejo bundi kamaye 2 miliyoni. Umva, sinakubwira, hari n'undi rero, wa wundi waruguririye, we yamaye 50,000, ariko uriya we erega iwabo baraciriritse. Arega ibyo bintu Nta kuntu bizagukoraho kurya Ntabwo amafaranga. bizankoraho. Oya, bizakukoraho ni ukuri. Erega niyo byagukoraho, ariko wayariye. Oya. Nta Ihane. kundi Ihane. byagenda. Ni ukuri, bizagukoraho ibyo bintu. Erega niyo byakugaruka wayariye, nta kibazo. Oya, ubuzima nibwo bwa mbere. Ubwo nyine nari ndi kujya kureba chéri hepfo hariya, ariko mba ngiye. Ntari bujye, ariko wihane. Muranyurwa cyane. Yego we, ariko we. Dore rero imiti nakwandikiye hano y'ubujyana kukwereka mbere hano, uzagaruka ku itariki 15 z'ukwa 2 2023. Dore n'iki. Muganga we, ndumva mpfuye we. Dore Kanyana naramubwiye ngo azareka kurya amafaranga y'abahungu, aranga. Dore none ingaruka, ubu iyi sinda ya gatanu yakuyemo. Ariko we, mbabarira. Narakubwiye Kanya, narakubwiye, iyi ni inda ya gatanu ukuyemo, none iyi ngiyi irakwica. Ewe, ubona yagerageza we, ntabwo Sinakubwiye? Warambwiye ngo ujya amafaranga abahungu, nkubwire ingaruka uraho. Mbonye ngizi, ntabwo nabyongera we. Narakubwiye Kanya, narakubwiye rwose, ibibazo byose niwe wabyiteye. Cyangwa jya ureka. Ihangane nyine rero, ubundi ureka gukuramo inda rwose Kanya, narabikubwiye. Ese ubu ngubu wagira ngo bigende? Sinabikubwiye se kurya amafaranga utakoreye? Nari bube byaye barabona bakazongera ko yaba. Narabikubwiye, narabikubwiye. Oya we, nakiyahura nizere ko ibyo numvise atari umwana wanjye. Ntabwo umwana wanjye wavuyemo. Muri aho yemwe kwa muganga? Muraho neza. Umurwayi wanjye ari he? Chéri we, chéri we, mpabone mumbwira icyo wabaye we, wabaye iki, wabaye iki, wabaye iki? Ariko tata we, utambwira ko umwana yavuyemo, mbabare, imfura yanjye ikaba yavuyemo, imfura yanjye ikaba yavuyemo. Byarangiye. Aye we, ntabwo nabyumva, imfura yanjye yavuyemo. Imana, ayiwe data we. Ayiwe, ukuntu ni namuteganyirije, narubatse n'inzu tuzabamo we, ntabwo nabyumva. Umwana wanjye yavuyemo, umwana wanjye yavuyemo. Ayiwe data we, ayiwe data we. Aka gahinda nagakizwa n'iki? Aka gahinda nagashyira hehe mwogagira Imana? Ayiwe data, imfura yanjye, imfura yanjye niyo imbabaje, imfura yanjye niyo imbabaje. Chéri, ihangane, chéri, ihangane, chéri, ihangane. Uzi ko ni ibiki? Ndi kukubaza ibintu. Windinda kugira ngo Chéri, ndagukunda reka. Nyine n'ubu uyu muntu ari kuvuga ibiki? Cyabaye nacyo kiri kunsonga. Ariko Imfura yanjye iragiye, none nacyo kiri kunsonga. Nose ntawe muvuga utamukoze, ntawe muvuga utamukoze. Gashirira amenyo, gashirira wanjye kuva ryari se, chéri wawe? Sigaye unashikana. Ikintu nawe ufite ibintu. Chéri wanjye. Kuva ryari se wowe wabaye chéri wawe? Ntabwo ni ibyatsi, ntabwo nsizi. Chéri wanjye. Ndavuze ngo bareka buri kure ntabwo ari imfura yanjye imaze kugenda, imfura yanjye imaze. Iburekeye. Umunsi n'umuntu yanjye, umunsi n'umuntu ategereje, ategereje iki? Ategereje iki? Abana kwa muganga bo baravuga. Abo kwivumbura bahita bagenda hakiri kare, sibyo? Ngenda cyangwa basaga cyangwa se ibintu muri kugira, ibintu muri kugira ni kuva ryari ni chéri wanjye wenye ara chéri wanjye akuse. Wavuga ibyo uravuga N'amafaranga. ukagenda, wavuga ibyo uravuga ukambwira bakagenda, eh? Wavuga ibyo uravuga ukatubwira tukava. Oya. Ngo iki? None se vuga nawe, nawe vuga uwawe, sobanura ibintu biriho. N'amafaranga yanjye ndayaye. Ibyo bintu ubundi bari kuvuga wewe, ibyo byashoboka kuko ntazi ibyo ari byo. Ariko niba tujya mu buzima nyine. Mu mafaranga yanjye. Umva, n'ubundi rero wese nawe n'umugeni. Yaguye duhereye mu mafaranga yanjye. Ariko rero uyu muntu umeze utya, sinakundana nawe rwose. Ese chéri nawe. Aya.